umuvandimwe
unduta ariko ambanira na mukuru wanjye abagize ikibazo amugisha inama yuwagiraga mu bintu byose yakundambagiriza kugeza igihe nshakiye tubana dutyo anoni abahotyo abana n'abantu neza mu rukundo n'ubwiyoroshye nyuma rero igihe kiragera cyo gutaha mu gihugu cyacu tuzana nawe ariko tugenda buri muntu gutatana ariko buri gihe twabaga turi kumwe kinabaye utahutse nabaye muri Gisenyi muri perefegitura ya Gisenyi bo bazi no baba ahangaha i Nyamirambo ahantu hagiye hatandukana ariko nahangaha bo babaye ariko buri gihe tukaba turi kumwe turi hafi ubu rero imibereho ye bose n'imana atekereza ko nayo yabibonye sishidikanya ko yamushimiye n'ubu imwakiriye ntiyabaye ntabwo nshidikanya kandi natwe dukomeze tumusabire abe yakiriwe aheza imana yamuteguriye murakoze ndabanza nshimire ndashima abantu bose abatubaye hafi igihe nari imana kuko muzehe yapfuye ntahari mwanyeretse yuko muri inshuti nziza muri abavandimwe imana yo mu ijuru iba yumvise kuri uyu mwanya ndumva nta mwana wabura icyo avuga ku mubyeyi we ariko biragoye kuvuga ubona umubyeyi we agira ntangaho kandi mwicara mukaganira mukavugana mukaganira mukagira inama biragoye icyo navuga ku muzehe agiye atutunguye cyane kuko njye nabonaga agifite imbaraga kugenda kwizera nzi ko ari yajya no kumwumva ariko imana yamukunze kuturusha kandi ushaka imana kuruta kwifuza ku gace muzehe yarwaye kwa ejo bundi mu kwezi kwa cumi na kumwe kandi ngewe kuva navuka kuva menye ubwenge sinigeze mbonaho papa arwara nibwo bwa mbere mbonye arwaye nibyo ngibyo ku byerekeranye muzehe abenshi babivuze papa yabivuze aho ngaho onkel yabivuze muzehe yari inyangamugabo cyane sinigeze mbona aho tujya mu rukiko ngo ajye kuburana n'umuturanyi cyangwa umuntu uwo ari we wese muzehe yari inyangamugayo yakundaga abantu ndibuka ibintu bitatu yakundaga kumbwira cyane gusenga mwana wanjye uzajye mukunda gusenga mugire ikinyabupfura no kudatakaza umwanya no gufite akamaro ibyo byose ndabizirikana papa nzabigenderaho kandi ndacyabigenderaho muzehe yakundaga abana yakundaga umwana w'umunani
kwiga nakundaga abanyeshuri ndibuka ndikse yiga no kuri staff abana ba muramu wanjye biga muri primaire ariko muri igihe ntabwo nigiye yagendaga ku ishuri kureba yuko baje ku ishuri babizi yari inshuti abo barimu bica abana bacu yakundaga umwana wiga cyane kuko azi ko ishuri niryo iterambere ibindi turakomeza turi kugira ngo murakoze Thank you.
nundi kubasuhuka kandi ndabakomeje cyane muri aka kanya ubwo tugiye guherekeza umubiri wa muhuhu ubuganga asan ndagira ngo ibiryo ndasaba ku bijyanye n'indabo abantu bavuze ko tukaba tutavuganye bamfashe neza kuri mikoro. Sí, sí.
Raho urabo kugaba na bantane ndemu antandeto naru abu gukuna mabisho hura ibarga gese Kalau kami punya hamba gayu, kita nak kami pergi lah. Kami ni kami tu, berhari, nak kami kan? Hari ni kami pergi lah. Kami pergi lah berhari. Kami ini sebenar, ini tambahkan dua hari. Kami ini sebenar, tambahkan dua. Doktor, anak kami berbuat lagi hari dua hari. Kami ini.
Ndatekereza ko nta wundi uzaba usigaye uwaba uri kugaragara gukora byihuse izuba kuko ngo twaje koko kubahiriza amerika ubwambe